Nyine nk'iyo ugiyemo kwiherera ushobora kuvamo ushaka nko kuba wanaruka aba ahantu hameze nabi cyane habangamiye umuntu. Ukinjira mu isoko rya Kabarore riherereye mu karere ka Gatsibo wakirirwa n'umunuko ukabije. Ibyo abaturage baturiye iri soko, abari hahiramo ndetse n'abaricururizamo bavuga ko ngo bituruka ku bwiherero bwuzuye, ariko nanone ibi bakabifata nk'imbogamizi kuri bo. Urabona ubu bwiherero ukuntu buteye bwaruzuye cyane, nta muntu umunuko, kandi urabona bwegereye isoko, bwegereye inzira, abantu bose nibwo bwegereye DPR, bwegereye abaturage, bwegereye isoko. Abantu bose iyo bahaciye usanga ari ikibazo kirekire. Bazi igihe bwaruzuye. Bwaruzuye cyane na buriya bwo hepfo na kuni ko bumeze. Okay, ikibazo cy'ubwiherero. Ubwiherero urabona ubwiherero bwuzuye, n'ubwiherero nyine budafite isuku nyinshi ihagije. Ikintu navuga kibangamiye abacuruzi, nago babona ubwiherero bakoresha kubera ko nago bumeze neza cyane ubwiherero dukoresha twebwe. Nyine nk'iyo ugiyemo kwiherera ushobora kuvamo ushaka nko kuba wanaruka aba ahantu hameze nabi cyane habangamiye umuntu. Bigaterwa n'uko bwuzuye. Kuko urabona nk'ubu hano muri iri soko hacuzwamo ibyo kurya, kandi ibyo ni iyo wese, kandi izo wese nta masuku akorerwa. Amasaza ava kuri ya matoyi ajya kuri ibyo byo kurya. Iyo byerekana ko abantu benshi bakunda kugira barwara inzoka runaka biturutse kuri uyu mwanda uri hano. Ezazo nzize zividurwa zaruzuye. Imbere y'ubu bwiherero bavuga ko bwamaze kuzura, iyo witegereje neza ubona ko bamwe baza bakabwiherera imbere aho kugira ngo babwinjiremo bitewe n'uko bwamaze kuzura ndetse bunarimo umwanda ukabije. Ariko nanone bakavuga ko iki kibazo ngo badahwema kukigaragariza inzego z'ubuyobozi, ariko n'ubundi ngo bakabona nta gikorwa, akaba ariyo mpamvu ngo bakomeje gutakamba. Ubibwira umuyobozi cyangwa se abashinzwe isuku hano muri iri soko bakakubwira bati ibintu turimo kubikurikirana, tugiye kubikora, ariko tugategereza tugaheba. Urabona cyane cyane uheriye kuri iyi misarane y'isoko. Ni nk'ukwezi amezi abiri arashizeho. Abayobozi bavuga ngo bazazana imodoka bazividure, umunuko ni umunuko. Ubwo rero mwadukorera ubuvugizi tukareba ukuntu iyi misarane bayikora. Gusa nk'izi wese zakaba zitabwaho zigakorwa neza ku buryo nta mwana wunya kuboneka mu isoko hano. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo Bwana Gasana Richard avugana n'umunyamakuru wa BTN TV yamutangarije ko iki kibazo bakizi, ariko nanone atanga icyizere kuri aba baturage ko mu gihe kitarenze icyumweru baraba bamaze kugikemura. Ikibazo twaracyumvise kandi turi mu nzira yo kugira ngo gikemuke. Twakigejejweho muri iki cyumweru kandi turimo turakora ibishoboka ku buryo muri iki cyumweru tuba twaviduye ubwo bwiherero. Ni uko buvidura ntabwo ari kujya kubaka ubundi, ni uko gusa byatinze kumenyekana, ariko turakora ibishoboka ku buryo iki cyumweru ntabwo kirenga rwose tutasoje kugikemura. Ubu bwiherero uko bugaragara iyo ubwitegereje ubona ko inzugi zamaze kuvaho ndetse bumwe bwatangiye no kwangirika, akaba ariyo mpamvu babukoresha umunsi ku wundi bakomeza gusaba ko bukwiye gushakirwa igisubizo. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Yewe uko mbizi nanga nta muyobozi utamuzi, bose baramuzi naho wajya hose. Ni umuturage witwa Nyakana Ari bivugwa ko yavuye mu karere ka Muhanga akajya gushakira ubuzima mu karere ka Nyagatare, aho ageze bikanga agatangira kugaragara nk'ufite uburwayi bwo mu mutwe ndetse agatangira kurara ku rubaraza rw'inzu mu kagari ka Ntora mu murenge wa Rwimiyaga, nk'uko tubigezweho n'abaturage bamutabariza. Uyu muntu mubona yaracumbitse ahantu hano haruguru, ari umugiraneza wamuhaye inzu, kwishyura inzu ntabishoboye. Ubwo byabaye ngombwa akagurisha inzu ye, uyiguze ntiyamwihanganira ngo amuhe icumi nk'uko bari barimuhaye aramusohora. Ubwo guhera bamusohora nyine yibera ku muhanda, natwe nuko tumubona umugira neza umushoboye amuha icyo kurya cyangwa icyo kwambara n'ubwo buzima yibereyemo. Umugabo w'ingeri nta mutara asanze aba ku muhanda mbwira ko ndababyeyi afite ko se na nyina bapfuye masi, none ubonagaye ibyo kurya gutambwira ko mugiriye impuhwe amuhaga ibyo kurya. Ubwo ibyo namusabira rero, namusabira nk'umugira neza wagira ibyo amufasha akamufasha, akajya abona ibyo kurya, akajya abona ibyo kwambara, ubwo akabona n'ukundi yabona mituweli yo kwivurizaho. Ikibazo cye ngimenye
yangije umwaka inaha ubuko namubonye mu ngo mwaka nandika nari cyo muziho nibyo badufasha ukareba ukundi yazabona ahantu wagerayisha umutwe bakanamwitaho bakamubuza ko mbonaga nda atuzuye mu mutwe. Aba baturage bakomeza bamusabira kuba yafashwa akava kurara ku rubaraza akagira ubundi bufasha yagenerwa. Twebwe turasaba yuko ubuyobozi bwamufasha bukamukura muri ubu buzima, yenda akagira igihe cyo kuvuzwa dorara arwara agahera mu nzu. Iyo abonye aho bamucumbikiye ahera mu nzu, yataha abonye ni ku rubaraza, ubwo nyine hagize umugirira neza yamufasha muri ubu buzima. Njyewe namubona nashize nk'imyaka 8 kuko niyo maze inaha muri uyu Mutara. Njyewe uko mbizi nanga nta muyobozi utamuzi, bose baramuzi, naho wajya hose izina Ari bararizi. Ku murongo wa telefoni tugerageza kuvuga ubushobozi bw'Akarere ka Nyagatare ngo tubagezeho imiterere y'iki kibazo cya Nyakana n'icyo yafashwa n'ibyadukundiye. Abaturage bakomeza bavuga ko yabanza gukurikiranwa akavurwa uburwayi bwo mu mutwe ngo wenda akize yagira icyo yimarira. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyagatare bwagira icyo budutangariza kuri iyi nkuru, tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Janvier Kamanzi, BTN TV, Akarere ka Nyagatare, Burasirazuba bw'u Rwanda. Mu minsi yashize nibwo twabageje inkuru y'umusozi wiyashije abaturage bakimurwa, ibyo biza byatangiye kuba ku itariki enye Werurwe. Kugeza uyu munsi umusozi urakiyasa, nyamara bari bawutuyeho niho bakuraga ibyo kurya mu buzima bwabo bwa buri munsi. Noneho ubwo bigeze nijoro ya mvura iguye haracika, hakimara gucika aha ngaha hari hatuye umugabo wari uri hano, ibuye rimanuka hejuru y'inzu mbo riramanuka, inzu yaba yari yasenyutse ahasiga akabambazi kamwe kari kerekera mu nani mu ruhavu rw'inzu, aryamye ryabuye riramanuka rishaka kumwikubitaho n'inkimana yakiza akaboko. Ubwo nijoro bamujyanye kwa muganga, tugiye kubona tubona umusozi wacikiyemo ruguru, amabuye akajya yimanura, amabuye yamara kugera kumanuka agwa ku nzu z'abaturage, ibibuye bingana umusozi nuko bo n'ubutaka nabwo bukajya bwamanuka. Ubwo abayobozi baraje baravuga ati kuba uyu musozi utengutse uriya nawe ntabwo twawugirira icyizere, abatuye hakurya hariya nabo bose nibamanuke tujye kubakodeshereza tujyana hamwe n'abari batuye aha ngaha. Byakomeje gutyo birangije kugenda bisaduka, umusozi uri nuko ujya ubyimba ujya hejuru, wajya hejuru ugahirika, wajya hejuru ugahirika, bigera kuri ya poto ndende hariya ya santrale ijyana umuriro nimba ari hehe, igezeyo ipoto iracika nayo icikamo, inyuma y'iriya poto hari umwobo uruta umugizi wa Rusizi, dogo harimo umwobo ungana n'igifurege Rusizi inyuramo. Nyuma y'uko bimuye bakajyanwa gutuza aho bimukiye, ubu bagowe n'inzara iri kuvuza ubuhuha kuko abenshi bari batunzwe n'ubuhinzi kandi ibihingwa byabo byajyanywe n'uyu musozi wahuye n'ibiza. Kudutwara amateke, kudutwara indimu, none umusozi wakoreye ntacyo turashyikira kugeza n'ubu ngubu twarumagaye imisaya ya ruhu izanira turya nuko ari dutuyeho tunawuhinga, none ibintu bije nani ibibanza byacu aho twari dutuye egamuka rwose aho twari dutuye mu bibanza byacu wamenya hariho byaraje ibintu bigomora amazu n'ibibanza bimwe biragenda ntabwo yabakimenya aho yari atuye. None ubwo hantu twashe bari bafite twari twafite imyumbati twafite ibishyimbo twarateye imyumbati yatukiriye muri ibyo bitengu birengwa hejuru, ubu inzara itumereye nabi, inzara iri kuturya. Cyakora dushima ababyeyi ko badufashije badukura aho hantu badukodeshereza amazu, ubungubu turi kurya turebye ku musaraba, hari nabo turaburara, nanjye mfite abana batanu hamwe nanjye n'umugore turi abantu babiri, none ubu mfite nk'abantu umunani. Yatekerezaga ko avuga ngo azakurukumba cyarahinze nta kintu yaba kigera muri icyo gitenga, imyumbati yarasibye n'udushyimbo yari yahinze, abandi bari gutonora ibishyimbo nta kintu ari gukoraho, n'inzara gusa ikwishe, nta n'umuntu uri kubona akazi ahakora. Ubwo n'umuntu ni ukuvuga ngo ni ukurya arebye ku musaraba. Dufata mu gutabara uko turagota inzara igihe byadutunze ibyo byawe, inzara nta kintu kurya byarangiritse byinshi byaragiye icyifuzo cyabo ni uko batabarwa n'abagiraneza ndetse na leta bagahabwa ibyo kurya kuko benshi baburara babuze ibyo bateka. Leta idukoreye ubufasha yadushakira
uko yaduhana ko twari bako nibora twarya n'ukwezi nibura umuntu akareba ko ataha ubundi zera yatwishe cyo gusaba nyoko twatugwanyaho. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibirigani Seti avuga ko bihutiye kubimura cyakora ngo bagiye gushaka ubufasha kugira ngo abaturage babe babone ibyo barya. Icya mbere ni uko abaturage batakiyatuye aho ngaho, abaturage ntabwo bagituye aho ngaho. Twagerageje kubimura tubakodeshereza amazu kugira ngo babashe tubanze twite ku buzima bwabo. Icyo niyo kintu cya mbere. Cya kabiri ni uko tumaze kubona ko batuye mu by'ukuri, birumvikana imyaka yabo hari ibishyimbo nubwo byari bitarera ariko hari utuboga bavanagayo. Twifuza rero kugira ngo tuzarebe uburyo noneho twabafasha no kureba ibijyanye n'imirire. Icyihutirwaga cya mbere cyari ukubanza gukiza amagara yabo. Imyaka bahingaga kuri uyu musozi bari banatuyeho yari irimo imyumbati, ibishyimbo, imboga n'ibindi bihingwa bitandukanye. Cyakora uyu munsi baricira isazi mu jisho kubera kurara bamwe batariye. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi.